matore mba nibwira ati icyama nawe njye nawe tukaziyumva ujya kuri wa munsi ubwo Yesu azaba avujije imana. Sema amen. Ujya munsi nawe ukaziyumva ati uw'Imana nawe urahamagawe mubanesheje nawe wino ibyo basumba. Sema amen. Haleluya. Abajya banesheje ujya mu miruho yo mu isi nawe mugirira icyizere yewe Nyiraneza we ndebye mu gitabo cy'imirimo yawe nawe gwino. Haleluya. Rero ndibwira yuko byaba ari byiza cyane tutiraje amadini n'amatorero ahubwo twirate Kristo nyiritorero. Sema amen. Kuko niwe muntu wenyine waripfiriye. Sibyo? Rundi muntu waripfiriye ni Yesu wenyine waripfiriye. Rero Imana ibaho umugisha mu rugo ni Kaciro i Kigali. Rero naje kubw'impamvu gishaka n'umurimo w'Imana. Pasiteri Musti yanjye nawe yamuhurije nanjye n'umudamu. Sema amen. Rero urumva mwese hamwe twamaze kuba abanyamuryango muri Kristo. Sibyo se? Kandi abo ejo twari turi kumwe tugira uko ngoko. Abo ejo twari turi kumwe. Sema amen. Amen. N'abakunze niyo ni umunsi mpamvu ndahangaha. Sibyo? Gaho mureke mumfashe indirimbo numva imiramfasha cyane. Umuririmbyi w'ijana na 37 mu gushimisha. Ijana na 37 mu gushimisha. Yesu niwe nishema. Baba ririmbyi barero dufashe. Yes. Karibu tuzamure. Yesu niwe nishema. Umwami
Amen.